Wamahiye se? Umva. Ase pfu batatu. Ashaka ko turwana muri ubu buriri. Umva ariko. Umva. Ese umva. Ndakwisabye. Umva ariko. Ako ibi ni iki? Ako se umva. Amaze nkubwire. Genda ariko. Sureba ukuntu nyiciye gahunda zanjye zose. Amafaranga ntabwo ari ikibazo. Umva rero ngo ushoneshe, urumva ibibanza byose nakweretse waraburije. Umva se wijya kure bro. Ndabona ahubwo bari banakwitegura. Si ufata se? Ariko sha nta soni. Urambwira ko ngiye kugura ikibanza hano kwirinda. Mujye mwishima mwishikira bro. Nijye ushizemo sika. Nijye ushizemo. Nta muntu yatanga. Abasore n'abakobwa turagukunda cyane, abasaza n'abakecuru. Kamasa biti. Chikobwa wigira umutima wa muntu. None kuje udakomanze. Erega ikibazo nakomanze ntiwanyumva. None usanze usubunambaye gusa koko. Erega abanyarwanda baje bavuga ngo ushaka kureba wewe ubwizaye bwo mukobwa. Uge uza kare uzindutse. Ariko Kamasa ko nasanga uhagaze kose none urangira ko wa. Uzindutse nk'umwaka da, uzindutse nk'umwaka. Oya nse nge ntabwo ndi umwaka vraiment. Ese iyo nsu yungwamo Chikobwa byari gutwara. Mugwamo se nagutumiye. Nakomera. Wowe yabagira gutya. Komera igikoma ahubwo. Komera. Naco reka mshemere uko nyine. Ndekura nyine nsuzo ngo. Zikamuko zatahanywe. Ayo zatahanye. Uburaje muri iki gitondo ubundi ejo bundi yagiye yamaye amakuru sama information zikwerekeyeho uko nginda avuga ngo naje kugiye kubwira gute ngiye kukurabura ufite amakuru ukuri bari kumesha ngiye ngomba kukumenya ubundi ibi ni iki uwo mbajije anyinga uwo mbajije anyinga ukuri nzakumenya. We Esther umva se nze nkubwire andemera n'amazi nze nkubwire nawe umunwa wawe ntabwo ujya urangira. Reka reka inkuru zanjye numvise neza uzikunda. Gira uze umbwire ibyo umbwira ubu ngubu hari ibyo ngiyemo ndi kwihutirwa. Yewega yewega mbese utese ubundi ngengeberwa kunumvaga witotomba bite hari umuntu wabakugiriye nabi? Shati mbese byakugendekeye gute? Rero reka mubwire pe ntakubeshye hari umuntu waje arambwira ngo ntabwo hano kwa Mahira ngo banoraguye nyiri umwana ngako ngo nahaje ngana gutya kuko nyine nanjye ntabwo njye mbyibuka ukuntu nyine ntabwo njye nibuka kera hanjye. Mbese ubu ntabwo uzi ukiri umwana ufite imyaka nka 12 cyangwa 10? Ntabwo njye mbyibuka. None se ubundi Esther ubundi dore uko ngana uku nguku ubundi kwa hano kwa Mayira muziranye gute? Nyine kandi ngiye nkubwiye ko Mayira ajya ambwira ngo yanoraguye ndi umwana. Nimpa mwima ntago nzanywa yeye chikoma. Bana mimi sipenda uji kabisa. Bana kabisa ugerageza warukoze merci. Ntago nzanywa yeye chikoma kabisa wihangane. Yeye chikomye mu nzu. None ngaho mbwira. Ahubwo naguhereza ifaranga ukaja kugura ebyeri tugasangira ebyeri. Ikibazo. Umva Kamasa. Nkubure. None nkubure. Siko ufite umutima mubi Chikobwa. Ukuntu nzindutse nza kukureba. Aho uturutse urahazi. Ndahibuka kabisa. Subirayo rero. Ariko ntago ari hari ikintu cyari kinzanye. Ni igiki? Ni igice atari amagambo yawe wari ugiye kumbwira ko kuri Mayira. Oya hari neye kindi. Mayira ni kimwe twaganiriye twamuganiriye kuri Mayira. Ekindi nashaka kugira. Kinari nari nkeneye nashitangenzanga. Reka tuvuge ko ari muri rugukuze. None baraje muri rugukuze ukiri umwana kubera tutabyiga. Ikintu wamfasha se? Keretse nyine wenda mbaye hafi. Mba hafi nyine. Ntabwo si buri kubwira ari kugira. Igihabye ingabo. Ibyo se ni ibiki bisobanura iki? Tugende mu nzu ndakubwira. Utagira ngo ndi guseka. Oh. Burya ndi mwiza. Narinezerewe. Nuko nanje ndayibona nta nuko nta ndi mwiza ariko yo nanze nkubone. Mvuze ngo iki? Nari ngiye kugusobanurira icyabyaye umugabo, icyabyaye ingabo cyangwa umugabo. Winjiye wanakinguye ukinge. Mvuze ngo iki? Agirane ariko uyu munsi umbereye mubi kweli. Ukuntu ugaragaraga neza. Cyamaze. Uza kutera umuntu ari kwinywera agakoma ngo ntabwo unywa igikoma. Kabisa jawe si. Genda. Genda. Mfunge na mfunge. Ariko umva genda nifungire vuba. Twamfashe nyine ku buryo wamfashe nyine no kumenya n'ayo makuru yanjye nyine ya kera hanjye nyine byose ukabimfasha. Buriya nanagufasha. Sha waba ukoze pe ubimfashije Imana. Gusa ubundi ubona hari ikintu nakwanga kugufasha. Ubundi ok ndabikwemereye basi. Nawe. None se ese ubundi Mayira akora iki? Bikaba akarusho abana sinakubwira. It's when TV. It's when TV. Sewa. Ukoze kutamenetse imijinya y'abagore njye ngira umwiza hawe bamuhamagare seri wenda hari icyo yamfasha. Undi biramenera amatwi iki kangire bushya ubundi amatwi yanjye kazashya buri munsi mpamagara ngaho nyumvira n'uyu kandi babaye iki kandi marankopa bimeze bite? Sari ndetse batubwiye ko abayishyira ibintu ryame nashashe. Seri Karame mama wita. Uraho mukobwa we? Uraho neza. Umaze ute se muri iyi minsi? Ntabwo mperuka kukuvugisha sheri wanjye. Turaburanye. N'ubundi ariko nkwamagaye mfite ikibazo gisa nka cya kindi aharimo gake ariko. Kandi eko mana yanjye Mayira simuka kumubona gihe kiwe. Sha wapi pe? Sha nsubize ko nabikwemeye ko nzajya mugucungira. Rwose mfa karakara kasimira ko kumubona no kuva undi kuva utagiye umubwira ngo nzajye mucunga. Ntabwo mperuka kumubona pe, sinzi ahantu aba yagiye rwose. Ariko ukomeze undebere ma. Ndumva binababaje ni ukuri Mayira nawe, ariko umunsi kamaze kubwira umunsi tuzafatana n'umugore. Umfa. Yarangiza akagukora ibintu nk'ibi akakwirukansa, nsigaye mvuga ni muri uwo ngwino uryamye nashashe. Sinzamubona ari kumwe n'umugore, nzahita nkuhamagara icyo tuzamukorera. Kandi reka nkure ko ubu mba numva nabuze n'ibyo mvuga. Sawa sawa. Ngo mukucuye ariko iki uze nturi kuncunga ikibazo ni nk'uko bakubwira agira ati kumuncunge buriya yanshyizeho ingeri. Ese utari warambwiye ko yanshyizeho ingeri? Ese kandi yari yaragucungishije hari undi yabibwiye se kese yari undi? Wabibwirwa n'iki? Oya ni njye yabibwiye gusa kandi njye subizi se. Ariko rero sinzi ukuntu naye sinzi ukuntu nkimara kukubona nakubonanye n'uriya mukobwa w'iwanjye nkugukurikiza amaso. Ese burya ntabwo wabibona?